ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'imana akomeze kubana namwe turi kuvuga ku mafaranga rero niyo tugikomerejeho hari ibyo bintu bitatu twamaze kubona mu iyo video hanyuma rero tugiye gukora iki ese ubundi niba wabikoze ariko ukabona ku kijyanye n'amafaranga biranga biragenda gute ese aho ntihaba hari icyihishe inyuma yo kuba amafaranga yawe uyafite mu ntoki ariko ntumenye ukuntu bigenze ntumenye uburyo uyahombyemo ese ntiwaba ufite ibikorwa ufite imyitwarire myiza ufite n'ubumenyi ariko amafaranga kuyatunga bikanga ukeneye iki rero ukeneye umwana Cloves cyangwa karafu turiya turongo tw'icyayi utwo nkunze gukorera muri video ntabwo ari ubwa mbere ukeneye wenda nko ku mitwe y'intoki kwa kundi umuntu akoramo umunyu agiye gushyira mu biryo nitwo ukeneye ukadushyira mu kiganza cyawe cy'iburyo cyangwa se cy'ibumoso icyo ushaka hanyuma ugafata kamwe muri twa tundi washyize mu kiganza ukagashyira munsi y'ururimi nizere ko byumvikana nshuti yanjye ikijyanye n'amafaranga ntabwo kizongera kuba ikibazo kubera ko hari uburyo ushobora guhomba mu byo washoyemo cyangwa se wanunguka ntagira akamaro bitewe n'uko hari umwuka mubi ubyihishe inyuma urahamagara ikintu bita amafaranga urayabohoza aho bayaboheye umva ibyo bayakozeho byose narababwiye ngo tujye tumenya kwatura kandi tumenye kubohoza ibyacu mu izina ry'Imana yacu birakunda birakora inshuti zanjye hanyuma rero nubisoza wumva ibyo uvuga byose ibyo ushaka kuvuga ubisoje ufate twa tukruvzi udutwikire mu mbabura dushire umva ubutaha uzambwira mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kanda subscribe like na comment sharing no ku bandi Imana ibarinde ariko mbibutsa ko kwizera hejuru mwakoze cyane.